Pakai ucap kata yang pasti yang ngomong Bapak Demokrat Birumbe kana papa demokrasi tahun di bapak di barak pindah sejukubo friend abana bose baramuzi bamwe tande papa demokrasi kicio ruta kuri jisubis ruta musi ruta waratsinze waramamaye ruta uri shakanya shaka Shaka ryuburyohe utabona handi hose Ruta igisubizo ku Rwanda kuri kanisi Shaka ryuburyohe utabona handi hose Ruta igisubizo ku Rwanda kuri kanisi yose Rwanda Revolutionary United Democratic Advances Greatness Party mu mashaka yose uri rya mbere ku mpamvu z'uburyohe nziza zirengera bose abakire n'abakene bose tuzisangamo abakomeye n'aboroheje bose zirabarengera utanu uburyohe abantu bose dufata kimwe demokrasi nziza cyane ikuraho ihohoterwa n'ihohotera gucagereza n'ibindi byose by'imonogoje byangije ikiremwa muntu ku isi maze tukagira afurika nziza afurika ibereye abanyafurika maze afurika ikaba uburyohe ruta izazamura imishahara ku barimo abasirikare n'abaganga ni ruta yakataraboneka Mwe mubona umusirikare akwiriye guhungabanya umutekano. Oya ntago ariko bimeze. Umusirikare ahava akagira ahubwo we akwiriye kubungabunga umutekano. Ahubwo impanuro cyangwa se ubutumwa dushaka kubaha kuri uyu mugoroba nka Radio Ruda turashaka kubaha ubutumwa bwiza sinzi niba ahubwo wowe ubutumwa ubafitiye ushaka kubagezaho nanjye nkaza gusorezaho aha ukoze neza ukoze hasi unyibutsa amabuye arunza uvuze gahoro mbyumviriza byikubye inshuro zose abasirikare n'abana b'abanyarwanda n'abanyarwandakazi abasirikare n'ababanyarwanda ntabwo ari umutungo bwite w'umuntu umwe ntabwo ari uwakana k'abasirikare saba perezida wa Ruda oya n'ababanyarwanda bashinzwe umutekano w'abanyarwanda n'abanyarwandakazi n'abana babo n'imitungo yabo mu mitungo tukubite tubangura harimo amazu harimo ibibanza byabo harimo amatungo harimo imishinga ikorera muri ayo mazi hari imishinga ikorera muri ibyo bibanza hari imirima hari ubucuruzi butandukanye hari inganda hari amashuri hari amavuriro hari amasoko n'amasoko yabyo byose hari amasoko y'amazi ubwo n'imitembo y'amazi hari umutungo umutekano ntabwo ugomba kuba uw'umuntu umwe cyangwa ngo bawitwaze abandi ngo bawucuruze usange barimo kuwucuruza no kuri abo bashinzwe kuwurema no kuwucunga undi akifatira abantu mu gahanga akabafungira amaboko inyuma aducuruzamo umutekano ku gakoroboyi kandi nyamara urayatanga kandi bakakwica kandi ukabimfabusa bakagufata bakagufunga ukabimfabusa bakagufata bakagushimuta ukabimfabusa kandi watanze amafaranga y'umutekano ayo mafaranga y'umutekano batanga arakwiriye ako nakarya barezi ndabarahaye ahubwo nje nta muntu numwe nje perezida wa Ruda kambabwezo kure nta muntu numwe w'umuturage w'umusivilian ugomba kuzongera kurara izabo cyangwa kurara irondo kirazira irondo rizajya rirarwa n'abantu babyigiye babifitiye ubunararibonye babifitiye n'uburenganzira n'ubumenyi n'ubuhanga bwo kurara amajoro kurinda umutekano abasirikare bazajya barara kuva mu gatondo kugeza saa sita agataha agasimburwa n'undi kuva saa sita saa saba akageza saa kumi n'ebyiri undi agatangira saa
moya akaje saa 6 za nijoro abandi bagatangira saa 7 za nijoro bagakesha umutekano tukawurinda gutyo tusaranganyamo ariko nta muntu ugomba kurara irondo w'umuturage kirazira bajye babuzinduka nibakwe bajya mu mirimo itandukanye twongerere ubukungu umutekano ntugomba kuba nawo akarya barezi ngo nako kabe akamashu bafatiraho umuturage nimba yayabuze batangire kwitwaza ngo numwanzi w'igihugu ngo nuko atafite ubushake atitabira gutanga y'umutekano ibyo nabyo bizaba impamvu imarisha abanyarwanda n'abanyarwanda kazi abana babagira impfubyi abandi babagira intsike abandi babagira abapfakazi abandi babagira bapfakaye bagende bapfakaza abanyarwanda baba hutaza baba babaziza kukarya barezi kabo buryo umuntu yaguhaye amafaranga y'umutekano akibwa ibintu bye wabimwishura reka ntago bishoboka ntago bishoboka none se sikenshi cyane tumaze kwibwa n'ubu nange mu minsi ishize naribwe kandi buri gitondo bana amafaranga y'umutekano bazaho n'igihe baza kabiri mu kwezi niba baza ukwezi gushize simbizi hari igihe wagira ngo baza kabiri mu kwezi ariko nta biriya bintu iyo twibwe ntago twishyurwa pe tubura n'ahantu tubariza ntiwumva icyo si igihanga nongeye kubafatana hirya no hino mu gihugu hose cya Repubulika y'u Rwanda abaturage babaryoza amafaranga y'umutekano kandi umuntu iyo yibwe ikintu cye ntakishyurwa ubwo wumva aho hatarimo akarengane k'ibihekane bityo rero umujenerali mu bwonko atari umujenerali ku mwambaro ndaje ibyo byose mbihagarika ibyo n'ibyaha byibasiye inyo ku muntu byibasira ikiremwa muntu abakuze n'abakiri bato ibitse na byose ibyo byo gucuruza umutekano kugakoroboye kirazira nta mwanzi w'igihugu uri imbere mu gihugu ahubwo habeho ingamba z'umuntu kukwiba ikintu cyawe no yakwiba nk'iyo telefone akakwishyura amatelefone atanu yayananirwa tukamumanura mu kazi k'insimbura gifungo twabaruda tugiye kongera umutekano kuri satellite nk'ubu ngubu abantu bose tuba tubamonitaringa kuri satellite zacu bityo rero twe twari gase ku ipasi shus twakoze umuti w'igihugu kandi umuti mpuzamahanga nta muntu wava mu gihugu akinjira mu kindi satellite zitaramubonana imbunda ze n'ibikoresho by'ibya gisirikare n'ibitero ategura kugaba twe tuba twamonitarize no mu bwonko bwe ibyo atekereza gukora twe tuba twabibonye nuko tutaratangira kubibabwira tubahagarike tumubwire we kanaka watekereze kugira nabi gutya twakumenye we bihagarike cyangwa bikomeze tuguhagarike kubibone icyo kintu ni cyiza mwamutugiriye neza pe mwamutugiriye neza kandi mwamudukoreye murakoze cyane ahubwo wenda dukomeje ikiganiro cyacu aka kanya tugiye kuganira ku bijyanye cyangwa se ku burenganzira bw'umuntu ndetse n'ubw'ingabo z'igihugu banyarwanda abanyarwandakazi impande zombi ibitsina byombi baba abari mu Rwanda ndetse n'abari mu mahanga baba abari mu butumwa mu bihugu biri mu bihugu bituranye byacu turagira ngo tubabwire yuko muri iki gihe turimo nta musirikare n'umwe nta muntu n'uyu n'umwe ushinzwe umutekano ugomba kwijandika mu bikorwa byaba biri gutegurwa n'inzego zimwe na zimwe cyangwa se n'ibice bimwe na bimwe cyangwa abantu runaka baba ari abari mu gihugu imbere cyangwa se abari mu gihugu hanze cyangwa se abakorera mu nzego za leta hejuru iyo ngiyo mu mpande mu myanya iyo ariyo yose turabahannye twongere tubisubiremo turabahannye umuntu uzahirahira umusirikare uzahirahira cyangwa se undi muntu uwo ari we wese wiyumvamo ko yaba we akaramuka agize imyumvire iza mu matwi ye akumva iyo myumvire ije mu matwi ye akayumviriza neza hanyuma umutima nama we ukamubwira ngo gendera muri iyo nzira azabiryozwa twebwe ntabwo dushyigikira umuntu wumva ibidafite umumaro ntidushyigikira umuntu wumva ibihungabanya umutekano we ndetse n'uwa mugenzi we ndetse n'imitungo ye
twebwe icyo duharanira duharanira ko umunyarwanda abaho mu mutekano ndetse nibye bikaba birinzwe bifite umutekano ntidushaka ntitunakeneye umuntu uzajya arya cyangwa se uzarya ibye umutima uri mu mutwe atekereza ko mugenzi we ejo cyangwa se mu masaha aza kuza aza kumugirira nabi bitewe nuko hari icyo amushakaho cyangwa se hari inkuru yamwumviseho umuntu uzafatwa agafatirwa muri icyo kintu azabihanirwa azahanwa na mugenzi we uri ku ruhande nawe abihanirwe kuko byanze bikunze nta kuntu umuturanyi wawe azagira ikibazo ngo ubiyoberwe mugomba kubana neza mukajya mukurikirana ukamenya uko umuturanyi wawe yaramutse ukamenya uko mugenzi wawe mwararanye ijoro muri inzu umutekano yaramutse uko ameze niba atarahagaze mu nkingi ku nkingi imwe nawe ngo ubahagaze ku yindi hakagiza kugira ikimuhungabanya umuntu tuzasanga cyangwa se tuzafata yahungabanije umutekano wa mugenzi we azabyishyura azabiryozwa ntago tuzabyihanganira turabasaba rero ko mugomba kuba maso mukirinda buri kintu cyari cyo cyose cyava hirya no hino yaho muri kiza kubabwira ngo muze dukore iki gikorwa kuko turabizi neza ko hari abantu benshi bajya bashaka kubinjirira barimo abayobozi banyu bakomeye bari hejuru aho ngaho ugasanga baraje babashyizeho ibikorwa by'iterabwoba ntihazagire umuntu uza kugushyiraho iterabwoba na rikuzanaho wowe uzatubwire utubwire uti hari umuntu runaka ushaka kutwinjirira ushaka kunyinjirira yaje ambwira ibi n'ibi mufite amakenga mukavuga muti ese izi nkuru twazibagezeho gute iyo ugiye ku rubuga rwacu urandika tukakubona ntuzavuge wenda hato batazavuga ngo waravuze wowe genda ujye ku rubuga rwacu wandike unatubwire izina ry'uwo muntu ibindi ubiturekere ushobora kwibaza uti se uru rubuga nzandikaho ni uruhe ruda.tk birumvikana urakoze cyane kuba ubahaye urwo rubuga hanyuma nanjye ikindi kinakongeraho ni uko iyo wanditse twebwe mu buhanga n'ubuhakazi dufite nta muntu ntimuzagira ubwoba kuko twasanze kera bajyaga bakanga ngo iyo wanditse ngo bakureba ngo bakagukurikirana twebwe ntabwo urubuga rwacu cyangwa se ikoranabuhanga dufite ntiritwemerera ko umuntu atwandikira ngo bamuhakinge muramuhakinga se ko batukubona twebwe muraduhakinga murahakinga ibyacu ni gute umuntu ahakinga umuhakinga ntabwo ibyo bibaho mutubwire muti hano ibintu bimeze uku mutubwire muti genero runaka afite imigambi iyi n'iyi umuyobozi runaka ari guteganya ibi n'ibi umukuru w'igihugu ari gutegura igikorwa iki n'iki mwebwe mutubwire duhagarike ibintu hakiri kare ntabwo dushaka ibintu byongera kugarura umunyarwanda ahava akagera nk'uko tubivuga mu biganiro byacu bya buri munsi ntabwo dukeneye umunyarwanda ko yongera guhura n'ibibazo umuntu wese uzahirahira agakurura ayo makimbirane agakurura uwo mwuka mu bantu ntazaducika cyakora ahantu tudashobora kuzamuhana ngo ikereka ubwo nyine kereka nituba twamushyinguye uwo tuzashyingura we ntabwo tuzamuhana ariko uzaba azi ko agihumeka umwuka w'abazima uwo nguwo rwose aziteguraga ibihano kuko
na wazaba yateje amakimbirane mu bantu nongere mbihanangirize nongere mbasabe ntihagire umuntu n'uyu numwe muri iki gihe uzahirahira kubangamira uburenganzira ndetse n'umutekano wa mugenzi we buri muntu atunge izamurye kandi atunge izamurye atunga n'iryundi nta atagamize kumugirira nabi byumvikane neza umuntu uzabirengaho twe data zose turazifite amakuru yose nkenerwa turayafite aho tunyura aho duhagaze ahari abantu benshi bagenda aho bahagaze uko bakora haba muri izo nganda haba muri ayo mashuri haba muri ayo mavure haba mu masoko rwagati haba mu murwa haba mu miji itandukanye haba imbere mu gihugu mu karere k'ibiyaga bigari Afrika twe turamonitoringa buri kimwe cyose katuberurire nta muntu numwe uzaducika kuri iyi si ya Rurema bityo rero kwe mugenzura umutekano tuze turabambere duhiga abandi bose kwisi tufata ibendera ry'abaruda numubumbe muzawurebe murebe idarapo ry'abaruda numu zenguruko numubumbe ni nk'ukwezi gukuze ni ngofero ya perezida waruda ni nk'ukwezi gukuze numuzenguruko bivuga buri kinimwe cyose twakizeho twarakizengurutse bihagije rero ku ngamba z'umutekano nta mutekano ugomba guhungabanywa yaba n'uwiyita umukuru w'igihugu yaba n'uwiyita umujenerali ku mwambaro ibyashire agapira hasi n'uwigira ngo ni intelligence cyangwa CID cyangwa ngo urwego runuru ni RIB cyangwa ngo uyu n'uyu mwese nta uzaba hejuru yategeko mwishiriyeho umukono kandi nta uzaba itwaza impamvu y'iningwa hutaze umuturage umushimuta ujya kumufunga nguramukeka n'umukeka ukihandagaza ukamufunga nyuma tugasanga waramuhohote waramurenganyije ube witeguye ibihano guhera ku myaka 200 kuzamuka n'abazabizungura barahari bityo twe nta mikino nimugire ngo twabaruda turaho nde twigira abarezi kandi turabarezi twarabibabwiye bihagije kuva kare kose duca bugose nk'ekabutura kandi tutarama kabutura ntimutuzi nta nubwo muteze no kuzatumenya mwe rero abakora ibibi abakora ibikorwa bibi abagizi banabi bagirira abagenzi babo nabi muhindukize ibitekerezo bya mugire neza mwige kugira neza mwikomereze mugire neza mwigende naho utekereza ko ari umusore wa cyane muri besha cyane nimba muzi ko nta mukuru utagira mukuru we mukuru wa buri muntu wese yarabonetse noneho kizigenza perezida nya perezida indongozi iyoboye abaruda n'abaruda kazi tukavuga tuti notoroda duto tutarafatirangamo nta muruda mubyumve mu gihugu hose namwe mwagiye mu mahanga ku mpamvu zitandukanye nta muruda wemerewe kwambara ingofero yanditseho ruda nta muruda wemerewe kwambara umupira wanditseho ruda nta muruda wemerewe kwambara ikanzu cyangwa ipantaro cyangwa ikabutura yanditseho ruda cyangwa isogisi kirazira twabaruda tugomba kwitwara mu myitwarire mishasha itigeze ibaho kuva kare kose kandi ntugende wivugavuga ngo ngende umuruda igira umurezi kandi uri umurezi uce bugufi nk'ikabutura uberere imbuto zeru baberere urugero rwiza ubabere urugero rwiza none abo bazabirengeho tuzahurira imbere mu ikorosi twe twarivuyemo ariko tuzahurirayo bo bari mu ikorosi twe twara maze kurihetura turi mu kugaruka detyo rero wakwitwaza iki wakwitwaza iranka waburi iranka resi waburi iranka furu ntuzitwaze icyuri cyo uwuriwe n'imyaka ufite ngurenganye umunyarwanda cyangwa umunyarwanda kazi cyangwa umwana we
umuhohotere witwaje ibigwango witwaje imbunda ufite menya kutayiguze ku mafaranga yawe yaguzwe n'amafaranga y'abene gihugu y'abanyarwanda bityo rero nje perezida nya perezida kambabwize ukore twagiye tubigisha kuva kare kose the human behaviors in the society good manners abantu mwitandukanye na bad poor bad and poor behaviors in the society haba imbere mu gihugu haba mu mahanga banyarwanda banyarwanda kazi mwige kwitwara neza wabigishije kugenda mwica abantu mugandagura abantu wica abantu mpakira mu bifu kujya kunaga mu binogo munaga mu nzuzi mu bishanga iyo hirya no hino mu bigunde hirya no hino mu binogo hirya no hino mwitandukanye n'ubwo bwenye mumaze imyaka myinshi mukurikirano nibyo bikorwa igihugu cyose kirakontrolwa na satellite umuntu uzahirahira yica mugenzi we anyuruza mugenzi we afunga mugenzi we umenye ko ibyo bikorwa ukora bizakurya inyomeko kandi uzata umuryango wawe mukaga bityo rero ntimuhirahire muhangayikisha abanyarwanda abanyarwanda bahangayitse bikomeye kandi kuva kare kose iki nicyo gihe abanyarwanda bagira bati turaruhutse nta muntu turya umutima nta muntu utubuza hepfo no haruguru nta muntu utubuza akana kariya mushire agapira hasi nkuko namwe mutabuzwa kiriya na kiriya niki mureke n'abanyarwanda babone ubwigenge nabo bibohore rwose bumve ko bari wabo imuhira bareke kumva ko bari mu gihugu nk'impunzi bari mu gihugu nk'abacyakara bibihe byose bityo rero tubaye tubaburiye umuntu uzahirahira agashimuta umunyarwanda ibishimutire yanyu imikorere yanyu yose twarayigenzuye turayizi hose aho mushimutira abantu turahazi ibikorwa mukora byose turabizi abo mujyana ntibagaruke abo turabazi umubare ntabwo tububabwiye turabayizi n'ababigize mu ruhare turabazi bityo rero mushira agapira hasi ubugizi bwa nabi mwitandukanye nabwo umuturage nawe wifatanya n'abari ugenda utunga gatoki nguriya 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 ugenda utanga bagenzi bawe nawe urimo kugenzurwa n'abaturanyi bawe barimo kukumenya nuko batakubwira baritsotsokera ariko ibyo ukora byose barakuzi ntihazagira umunyarwanda ugambanira mugenzi we mwese muri bene kanyarwanda muri abana ba gihanga ngoma ijana bityo rero musinda atazabagaya nawe n'abandi bose bazahoraho bazaza bityo rero gahunda nuko zimeze abanyarwanda kazi bagomba kumva bose ko hari abarimu mpuzamahanga bagomba kwigisha abantu bose neza bakagira kinyabupfura cyiza umuntu uzahirahira akaba yahangayikisha abanyarwanda ibyo bizamugaruka ibihe byose bityo rero abarimu mpuzamahanga mukomeze mwigisha abantu kinyabupfura cyiza cy'uturere twose 30 tugize Repubulika y'u Rwanda n'u Rwanda muri rusange n'akarere k'ibiyaga bigari na Afurika n'isi yose u Rwanda tuzarugira umurwa mukuru wa Afurika na Afurika tuzayigire umurwa mukuru w'isi mujye mumbariza kuri wa@ruda.tk ni nomero ya telefone 07 8 3 4 26 22 ababa mu mahanga ni agasaraba 250 7 8 3 4 26 22 bityo rero umutekano uzasigasirwe na bose kuko ni uwa bose ntabwo ari uwa bamwe kandi bose bajye bitabwaho bingana bityo rero hirya no hino turabashimiye ku mpamvu zose z'umutekano papa demokarasi nta wundi bavuga ni barafinda se kuba friend abana bose baramuzi
bamwita nde papa demokarasi kikiyo ruta ni igisubizo ruta musiye ruta waratsinze waramamaye ruta urisha kanyashaka Ishaka ry'uburyo he utabona handi hose ruta igisubizo ku Rwanda kuri kanisi Ishaka ry'uburyo he utabona handi hose ruta igisubizo ku Rwanda kuri kanisi yose Rwanda Revolutionary United Democratic Advances Greatness Party mu mashaka yose uri rya mbere Umpamvu z'uburyo he nziza zirengera bose abakire n'abakene bose tuzisangamo abakomeye n'aboroheje bose zirabarengera Utanu uburyo he abantu bose dufata kimwe Demokarasi nziza cyane ikuraho ihohoterwa n'ihohotera gucagereza n'ibindi byose by'imonogoje byangije ikiremwa muntu ku isi maze tukagira Afrika nziza Afrika ibereye abanyafrika maze Afrika ikaba uburyohe muda izazamura imishahara ku barimo abasirikare n'abaganga iniruda yakataraboneka ku isi yose iruda igiye kwita ku buzima bw'umuntu ruda maze tutangira ishoramari mpuzamahanga twandika mu kirere ijambo ruda indege zakataraboneka maze tuzamura ubukungu bw'igihugu twiteza imbere duteza imbere ikiremwa muntu kuva cyabaho iri ni ishaka nyashaka ni ishaka ritaraboneka ku isi yose ruda n'uburyohe ruda izamamara ruta izatsinda ruta ishaka nyashaka ruta ni ishaka ryakunzwe rikundwa n'abato abakuru abasaza n'abakecuru baremeye ruta izazamura ishoramari ku rwego mpuzamahanga nta muturage uzongera kurara mu kigunda ngo ko adafite waba ruta izubakira abatishoboye amazu yo kubamo izubakira abakecuru n'abasaza maze baha amasaziro meza ruta izazamura imibereho myiza y'abaturage abatugana bose bazavuga bati iri ni ishaka nyashaka ruta tuzasenya gereza zose tuzimareho ari amagereza hazubakwa amashuri amavuriro maze urwara urwandiko maze ruzahinduke u Rwanda abantu benshi barukunde ubukerarugendo gutera imbere maze tuzamura imibereho myiza y'abaturage ruta uri nziza Uyu ni perezida wa Ruta ubutumwa bugari isi yose ibwumve usibye no kubwumva ibwumvereze birumvikana Afurika mwese hamwe Leta Zunze Ubumwe za Afurika mubyumve neza USA to United States of Africa to birumvikana East African Community bayimanutseho noneho birumvikana umuryango w'iburasirazuba bwa Afurika mwese Kaminita yote, uyu ni perezida wa Ruta barafinda seki kubo Fredi, umunyapolitike mwiza, w'amahoro masa masa masa, kumpamvu nziza nyinshi 200, u Rwanda n'ibihumbi 2, urwego rwa Afurika n'ibihumbi 20, urwego rw'isi. Papa demokarasi, kikiyo. Birumvikana ku isi yose, Afurika izaba umurwa mukuru. Wiyetri ya rurema ya twihereye tubamo amanywa n'amajoro birumvikana n'u Rwanda ruzaba umurwa mukuru wa Afurika imipaka ivemo yose ahari imipaka tuhubaka ibikorwa remezo by'iterambere bidasanzwe uyu ni perezida nyaperezida batazana babeta n'ikendege umunyapolitike mwiza w'amahoro papa demokarasi yihuse Ishaka ry'uburyo he utabona handi hose ruta igisubizo ku Rwanda kuri kanisi Ishaka ry'uburyo he utabona handi hose ruta igisubizo ku Rwanda kuri kanisi yose Abanyarwanda twese nta n'usigaye
Rutaya dukoreye umuti ubu byose n'uburyohe turi mu mashine turanezerewe kuko ibyari imbogamizi byose Rutaya bikuyeho nta musoro ku butaka nta musoro ku mazu nta mineri bareza abana bariga ku buntu mu mashuri mato ya incuke mu mashuri yisumbuye kaminuza nabo baragabanyirizwa bakiga neza umucuruzi wese utarageza ku gishoro cya miliyoni esheshatu ngo nta musoro atanga udayakuyeho umusoro ku butaka no ku mazu twese turanezerewe uda n'uburyo wenda yigutuye nawe ugubwe neza abaza mu Rwanda abava mu Rwanda bose bararahiye kuko Ruta ni nziza ishyaka ry'uburyohe utabona handi hose Ruta igisubizo ku Rwanda Afurika n'isi ishyaka ry'uburyohe utabona handi hose Ruta igisubizo ku Rwanda Afurika n'isi yose Ruta ndaboneza ni Rwanda igisubizo Ngizi ndege mu kirere ngizo kebo kaze mu kirere transport iragabanuka abanyarwanda baragenda neza baratembera hejuru y'imisozi barambukiranya imisozi maze ingendo ziroroshye ndabona ahari ibishanga hagiye amato Rwanda rubaye buryo hepe ndabona amazu maremare mu kirere ndabona amazu agera mu kwezi maze Rwanda ruhindutse uburyohe Ruta utuzana ibyiza by'agatangaza Ruta uri Ruta ndabona ifaranga kubw'amani ryamamara mu Rwanda rugera ku isi yose Ruta uri namba wani Ruta nyituye buri muntu wese Ruta iciye akarengane Ruta uri agatangaza Ruta vuga iki ndeka iki ku ibyiza byawe ari byinshi ngizo gari ya moshe ngiki cyokajura umukere bwa mbere kikontorwa n'u Rwanda kigasakaza amakuru menshi maze kiyavanye mu Rwanda ibyo ntakataraboneka kitigeze cyabaho ishyaka ry'uburyohe utabona handi hose Ruta igisubizo ku Rwanda Afurika n'isi ishyaka ry'uburyohe utabona handi hose Ruta igisubizo ku Rwanda Afurika n'isi yose ku rwego rwakiremwa muntu twese twubahane kandida perezida ku mwanya w'umukuru w'igihugu wa 2017 Repubulika y'u Rwanda niyo nshaka Naba nanone umunyapolitike mwiza ufite ishyaka rya politike ryiza ishyaka ry'amahoro kandi amahoro si amahane peace isn't any softness amahoro si amahane birumvikana twese tugomba kurwubaka mu nzira y'amahoro n'amajyambere yihuse muri demokarasi yihuse birumvikana abagore n'abagabo mwese hamwe hano mbasha kuvuga abaturi y'isi mwese abanyafurika n'abanyafurika kazi abanyafurika n'abanyafurika kazi mwese hamwe banyarwanda banyarwanda kazi mwese hamwe twese hamwe abakuru n'abakiri bato ibitwe na yose mwibuke tugira abagore n'abagabo n'abanyabibiri bose iyi demokarasi yihuse y'abarunda n'uburyohe kuri bose imipaka au imipaka iravamo birumvikana niyo yakomeza kuryanisha abanyafurika yashinga USA to United States of Africa kabiri birumvikana leta zunze ubumwe za Afurika kabiri amahoro masamasa hirya hino ku isi hose murakoze cyane ku bwiyongere kandi murakoze cyane ku ntega yombi abo hafi n'abakure ku isi yose ibitse na byose papa demokarasi kiki yose